Yes kabisa, mbaye ikaze hano kuri Star Galaxy TV. Turi mu ntangiriro z'icyumweru, ariko dufite amakuru menshi cyane. Iki cyumweru dusoje ni icyumweru cyarimo amashow menshi, kirimo amakuru menshi cyane abagiye atandukanye. Nk'ibisanzwe rero ni Kebrise umugwaneza tugiye kuba tubana rero gatanu kuri gatanu. Mbaye ikaze abari mu majyepfo, abari mu majyaruguru, abari iburasirazuba, abari iburengerazuba, abari mu mujyi wa Kigali, namwe mwese muri mu bice bitandukanye by'iki gihugu cyacu dutuye. Mwese mbaye ikaze hano kuri Star Galaxy TV. Nizere ko ibintu bimeze neza cyane. Uyu munsi mbazaniye amakuru menshi cyane atandukanye abayiriwe acicikana kuri social medias, ku mbuga zigiye zitandukanye. Nk'ibisanzwe rero iyi ni Star Galaxy Trend News, inkuru ziba zabaye trend hano muri iki cyumweru dusoje, ari nako dutangiye iki kindi nabwo tugitangiranye n'amakuru menshi cyane. Turaza kubakira ku ngingo zigera kuri 3 muri iki kiganiro cyacu. Muri zo turi buze kuba dufatanya tuzisengure turebe ukuntu biba bigiye byifashe. Witwa Itahi wacu Bruce Melody kizigenza wacu hano mu Rwanda, uyu nawe rero nyuma ya Diamond Platnumz, nyuma ya Davido, nawe akaba yamaze kuba akabya inzozi ziwe ahura n'umukuru w'igihugu. Turaza gusesengura by'inkuru neza turebe se Bruce Melody yatangaje ibiki nyuma yo gukabya inzozi ziwe, dore ko biba ari n'ibintu bidasanzwe kubonana n'umukuru w'igihugu. Nyeka ko ari imwe muri titire zikomeye cyane zabaye muri no weekend dusoje. Witwa Tiwa Savage ndetse na Davido na Bruce Melody bitwaye bate kuri stage mu gitaramo cya Giant of Africa cyaberaga hariya muri BK Arena? Ni nako hakuno muri CAMP KIGALI hari kubera igitaramo nacyo kidasanzwe. Navuga ko ni igitaramo ahanini abantu bakunda ibintu bya gospel, nabo ibintu byari bimeze neza cyane. Ni mu gihe nyine abari bavuye mu gitaramo cya Giant of Africa, abandi bakunda ibijyanye na gospel ndetse n'umuco bari bibere hariya muri CAMP KIGALI kabisa ku munsi w'ejo, ku munsi wo ku cyumweru. Nuko byari bimeze hariya kabisa. Rero nimba utarakora subscribe, iki nicyo gihe ngo ukore subscribe, hanyuma tujye tubana umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu. Ubwo no kuvuga ngo buri gihe uko twaprodinze uzajya wumva ibiganiro byacu, ubundi like, comment kabisa na share hariya, ntuzajye ubyibagirwa nuko biba bimeze. Alright, nta gutinda kabisa, reka muri aka kanya unyemerere dutangirire ku nkuru y'akababaro. Yitwa The Ben, ni umuhanzi nyarwanda, umuhanzi The Ben kuri ubu uri kubarizwa muri Afrika y'Epfo. Iki ni icyumweru cyabaye icyumweru cy'akababaro, dore ko gisize uyu muhanzi apfushije umubyeyi, no kuvuga ngo ni papa wiwe wapfuye. Icyabaye rero nuko iki cyumweru gisize uyu muhanzi nawe ari mu mubare w'imfubyi kabisa. None amakuru ahari avuga ko uyu muhanzi ibi byabaye byose yibereye mu gihugu cya Afrika y'Epfo, ariko akaba azaza mu Rwanda muri iki cyumweru kugira ngo afatanye n'abavandimwe be mu guherekeza uyu mubyeyi wabo. No kuvuga ngo Green P ndetse na The Ben hamwe n'abandi bavandimwe mwese n'inshuti zaba bahanzi mwese, ndagira ngo mugire kwihangana n'ubundi nuko biba bigomba kugenda nyine nta kundi kabisa. Hanyuma ku rundi ruhande muri BK Arena ibyishimo byari byinshi cyane, ndetse ari n'ibyishimo byinshi ku bakunzi ba iyi industry y'umuziki nyarwanda. Kugitwa Bruce Melody nk'uko benshi babivuga ndetse baba banabishaka, uyu nawe akaba yamaze gukabya inzozi ziwe. Ifoto navuga ko ku rwanda ruhande ntabwo ari ifoto y'umunsi, ahubwo ni ifoto y'icyumweru. Ifoto Bruce Melody ari kumwe na Perezida Paul Kagame barimo baganira hariya kabisa, ibintu bimeze neza cyane. Nyuma yuko uwitwa Diamond avuze yuko akabije inzozi ziwe zo kubonana n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, dore ko yabyifuje kera mu myaka myinshi ishize, akaba yarabigezeho mu cyumweru cyashize. Hagakurikiraho uwitwa Davido nawe
nubwo ateruye ngo bigaragaze neza, uwitwa Davido nawe yavuze ko ari ugukabya inzozi kubonana n'umukuru w'igihugu. Nkeka ko nawe aho uri kubyumva cyane ko ari ibintu biba bidasanzwe kabisa kubonana n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Ibi byose bibaye kubera igitaramo cya Giant of Africa, habaga nyine igitaramo cy'iserukiramuco, nicyo aba bose bari bitabiriye, banahuriye kuri stage imwe, yaba Davido, Tiwa Savage ndetse na Bruce Melody bari kuririmba kabisa. Abafana bari bishimye, bari mu bicu, ibintu bimeze neza cyane. Bruce Melody yatangaje ko ageze ku kintu gikomeye, ateye intambwe ikomeye, kandi natwe nk'uko tubibona mu ijisho y'abanyamakuru turabona ko ni intambwe ikomeye cyane. Why Diamond Platnumz yaza akabonana na nyakubahwa Perezida Paul Kagame, Davido akaza bakabonana, ariko inyamara nta munyarwanda muri industry y'umuziki bari babonana. Bruce Melody rero yabumburiye abandi banyarwanda bose mu kubonana n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Ibintu byamushimishije cyane, avuga ko yakuze nyine ariyo ntego yiwe. Abenshi mu rubyiruko baba barakuze bavuga ngo ngewe nzaba Kagame, ariko ubwo nyine baba batarasobanukirwa iriya post yariyo. Kuri ubu ngubu rero niyo magambo Bruce Melody yatangazaga, avuga ko nawe aribyo yakuze ashaka, none kugeza ubu ngubu akaba yamaze gukabya inzozi ziwe. Tiwa Savage rero kuri ubu ngubu we na Davido bakaba bari kwerekeza iwabo muri Nigeria, ni nyuma yuko nyine bakabije inzozi zabo bakabonana n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Davido mwebwe mu byumba gukira, ntabwo Davido ari umuhanzi woroheje, n'umuhanzi ukomeye haba hano muri Afrika ndetse no ku ruhando mpuza migabane. Uyu ni umuhanzi urenze, na ko afitanye indirimbo zikomeye na Chris Brown, kandi murabizi ko uriya Chris Brown ari umuhanzi ukomeye cyane hara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Davido rero nawe ni umwe mu bahanzi bakomeye kuri uyu mugabane dutuye kabisa. Bruce Melody rero nawe nk'umwe mu bahanzi nyarwanda bakomeye cyane, navuga ko ni icyamamare cya hano iwacu, uretse ko no muri East Africa amaze kuba amenyekana. Ni umuhanzi uzwi cyane kabisa. Bruce Melody ati ni byiza pe, nk'uko nabibabwiye uwitwa Davido vuba cyane dufitanye indirimbo tuzasohora, tuzabamurikira. Uyu ni Davido, uyu ni Bruce Melody. Bruce Melody iyi ndirimbo yiwe na Davido niramuka igiye hanze, ndahamya ko ari imwe mu ndirimbo zizaba zikunzwe cyane, zizakundwa cyane ku ruhando mpuzamahanga. Yitwa Bruce Melody rero ni intambwe nziza yabateye. Reka mubwire ngo congratulations kabisa, I watch Bruce Melody, bizaza kabisa, nawe uzamamara nk'abo bose, cyane ko nabo batangiriye hasi ariko bikagenda bikaza kwemera kabisa. Rero aho niko byari bimeze muri BK Arena, byari ibyishimo, ariko ku rundi ruhande muri CAMP KIGALI mu ijoro rishize naho byari ibyishimo bikomeye cyane, ku bakunzi ba gospel. Ni igitaramo cyari kirimo Masamba Intore, Bishop Musengo, Gabe Kamanzi, Papi Clever ndetse n'umugore we Dorokasi Aline Gahongayire. Ibyo byose ni ibyamamare muri injyana byari biri muri kiriya gitaramo. Igitaramo cyari kimeze neza cyane, dore ko kwinjira muri iki gitaramo tike ya makeya byari ibihumbi 10, ariko ntabwo byigeze bikubica intege abakunzi ba gospel. Amafaranga yabonetse bose barayatanga, kandi ibintu bigenda neza muri iki gitaramo kabisa. Cyari kitabiriwe n'abantu benshi cyane kabisa. Ku mashusho murebe ukuntu byari bimeze. Ni igitaramo navuga ko cyari kitabiriwe cyane. Tugana ku musozo rero nshuti za Star Galaxy TV, reka mbifurize intangiriro nziza z'iki cyumweru. Kizabe icyumweru kimugisha, kizabe icyumweru cyo guhirwa, icyumweru cy'inyungu kabisa. Imana izabandebere icyoroshye. Nari Kebrice umugwaneza nk'ibisanzwe, nyemerera duhure mu biganiro bita. Thank you for coming and thank you for watching.